ku batwumva kuri uyu mwanya, intandaro y'ibiganiro n'ubushake ijwi rya Amerika ryagize bwo guhuza abanyarwanda. Iyo umuntu asubije amaso inyuma ku byaranze u Rwanda asanga harabayeho umuco wo guhishira ibyabaye no kwimakaza ikinamico ndetse n'ikinyoma kigahinduka umuco karande mu mibereho y'abanyarwanda. Reka Claude Ganja Munyamagana atubwire ingero nkeya z'ibyaranze amateka y'abanyarwanda bitavuzwe bitatangajwe uko byabaye. Mu mateka ya kera y'u Rwanda twavuga nka kudeta yo ku Rucunshu mu mwaka w'1897, gukurwa ku butegetsi kwa Musinga no kumuca mu Rwanda mu 1931, akajyanwa i Kamembe akahava Gimoba mu burasirazuba bwa Kongo. Impinduramatwara yo mu 1959 yatumye ubwami busezererwa bugasimburwa na Repubulika mu 1961. Kudeta yo mu 1973 yakuyeho Repubulika ya mbere igasimburwa n'iya kabiri. Intambara ya Ruhekura yagabwe n'ingabo za FPR tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 1990. Ubwicanyi bwajyanye nayo itsembatsemba jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, ubwicanyi bwibasiye abanyarwanda muri Kongo guhera muri za 1996 n'ibindi. Nta mibare twifuje gutangaza y'abaguye aha cyangwa se hariya kuko itigeze yumvikanwaho mu buryo budakuka. Ahanini ibi byose byagiye birangwa no guhisha ukuri. Icyashyizwe imbere ni ikinyoma ku byabaye. Inkurikizi ni iyihe? Ni ubushyamirane, ni ukutoroherana, uguhangana bidashira hagati y'abanyarwanda. Muri make ni ukutabasha kwiyunga bya nyakuri. Ku banyarwanda bamwe hari aho bagera bakumva ari nk'amayobera ku banyarwanda gusa, ku bandi ni amateka atarigeze amenyekana kandi atagomba kugarukwaho. Ku bandi bitewe n'icyiciro barimo ni umubabaro batazigera bashira. Aha se twavuga ko icyita rusange kuri abo banyarwanda n'abakurikiranira hafi amateka y'u Rwanda ari ikihe? Icya mbere ni urujijo, ni ukwitana ba mwana, ni ukutavuga rumwe, ni ukujya impaka z'urudaca. Icya kabiri kinateye ikibazo cy'ingutu ni uko nta munyarwanda n'umwe ubifitemo inyungu, nubwo bamwe ari byo baba batekereza ku ikubitiro, ahubwo bose babihomberamo kuko bahora muri politiki ya ndamuke. Washington, ijwi rya Amerika. Urakoze Claude Ganja Munyamagana. Icyo kwijwi rya Amerika tugamije ni ukumva buri wese buri ruhande, ni ukuganira no kumenyana kurushaho. Nawe niba ufite umusanzu tuzagukenera. Tubahaye ikaze mu kiganiro muri Isanga cyihariye. Intangiriro y'ibiganiro byacu irahera kuri kudeta yabaye mu mwaka w'1973. hashize imyaka 47 habaye ihinduka ry'ubutegetsi. Hari ku itariki ya 5 Nyakanga 1973 mu gitondo saa 2:05 nibwo uwari perezida Gregory Kayibanda yamenyeshejwe ko akuwe ku butegetsi. Yari yarabaye perezida kuva ku itariki 26 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'1961. Icyo gikorwa cyo guhiruka ubutegetsi icyayobowe na General Major Juvenal Habyarimana. Icyo gihe niwe wari minisitiri w'ingabo. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa 8 umwaka w'1973 nibwo abanyapolitiki bari ku butegetsi bwakuweho batangiye gutabwa muri yombi. Ni nayo mpamvu twifuje gutangira ibiganiro byacu muri uku kwezi. Nibwo byinshi byatangiye kujya habona, hashyizweho umugenzacyaha kandi hagenwa aho bagomba gufungirwa muri gereza ya Ruhengeri. Ubutegetsi bushya mu Rwanda bwahahinduye Musanze n'iya Gisenyi, ubu hahinduwe Rubavu. Mbese perezida Juvenal Habyarimana yafashe icyemezo ubwe cyo gukuraho ubutegetsi, ashaka abandi basirikare bo kumushyigikira. Kubera iki hashize amasaha menshi abakoze kudeta batarabitangariza abanyarwanda? Mbese imvururu zaranzwe mu gihugu zari integuza y'ihinduka ry'ubutegetsi? Abanyapolitiki bafashwe
bishwe bari bangahe, barezwe iki, bafungiwe iki, baguye he, bazize iki, bashyinguwe he? Ibyo ni ibibazo abagize imiryango yabo n'inshuti zabo bibajije kuva kera mu mateka ya nyuma y'umwaka w'1973. Kugira ngo dushobore gusubiza ibyo bibazo byose, ijwi rya Amerika ryafashe igihe cyo gukora ubushakashatsi bwimbitse no kuvugana n'abantu b'ingeri zitandukanye. Twegereye bamwe mu bafatanije na Perezida Habyarimana bakajya mu kanama kiswe komite y'ubumwe n'amahoro. Iyo komite yari igizwe n'abaofisiye 11, ubu abakiriho ni 3 gusa. 2 muri bo bitabiriye ubutumire bw'ijwi rya Amerika, bazadufasha kumva ibyemezo birebana n'ifatwa n'ifungwa ry'abanyapolitiki. Bazadufasha kandi kumva uruhare bamwe bagize mu ibura ry'abo banyapolitiki, turebe uko imanza zabo zaciwe, abaziciye n'icyo bashinjwaga. Abategetsi banyuranye bari ku Gisenyi no mu Ruhengeri igihe abo banyapolitiki bari bahafungiye, bazatubwira icyo bazi, icyo babonye, icyo bumvise. Cyane cyane tumenye uduce tumwe na tumwe abo banyapolitiki bashyinguwemo mu mpande zinyuranye z'u Rwanda. Abakekwaho kuba barabigizemo uruhare bakaba batakiriho, ijwi rya Amerika rizifashisha inyandiko basize kugira ngo ibitekerezo byabo byumvikane. Bamwe mu bana babo banyapolitiki nabo bazatubwira uko babayeho muri iyo myaka y'igihirahiro n'umwete bashyira mu gushaka ukuri. Ikibazo cyabo nyamukuru, ese ababo bazibukwa bate mu mateka y'u Rwanda? Mu gutegura ibi biganiro, ijwi rya Amerika ntirigamije kuzamura kabuze. Turifuza gufasha abanyarwanda gusobanukirwa amateka yabo, akavugwa n'abayahagazeho, ibyabaye bikaganirwaho kugira ngo ukuri gufashe imitima kwisana. Mbibutse ko mukurikira radiyo ijwi rya Amerika yumvikanira i Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Iki ni ikiganiro Murisanga mugezwaho nanjye Venuste Nshimiyimana. Murisanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika cyibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Ndi mu ntara ya Muyinga, aho bita muri komine Giteranye, aho bita Tura. Ndi hano Kampala, Uganda. Ndi mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi, kuva kuwa mbere kugera ku Cyumweru. Muri leta ya Colorado, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa abo batumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radiyo, kuri telefoni no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye, ntuziheze, urararitswe buri munsi saa 10. Nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze ku ijwi rya Amerika. Umunsi wa 4 Nyakanga umwaka w'1973 wasaga n'iyindi. I Kigali, umurwa mukuru, ndetse no hirya no hino mu gihugu, muri za prefectura zose uko ari 10 biteguraga amatora ya za komite z'ishyaka rya MDR yagombaga kuba bukeye ku itariki ya 5. Ni nayo mpamvu abategetsi benshi batari Kigali bari wabo bategura amatora, abandi bari mu biruhuko. General Juvenal Habyarimana wari minisitiri w'ingabo we byavuzwe ko yari yiriwe iwabo Irambura mu cyahoze ari prefectura ya Gisenyi. Kuri uwo munsi Perezida Gregory Kayibanda yamutumyeho intumwa nyinshi. Hari zagiye kumushakira Kanombe, nizagiye kumushakira mu Kiyovu aho yaratuye. Tubanze twumve uko umufasha we Agathe Kanziga Habyarimana abivuga. Ce jour-là du coup d'état, je dirais, il n'était pas à la maison. Kuri uwo munsi wa kudeta, icyo nakubwira ni uko atari yiriwe mu rugo. Yari yagiye iwacu ku ivuko ku Gisenyi gutegura ubukwe bwa murumuna we.
umunsi wose nabonye abantu bacicikana iwacu bamushaka mbabwira ko yajyanye n'abahungu banjye Jean Claude na Jean Pierre gutegura ubukwe. Yaje gutaha atinze mu masaha ya 3 z'ijoro. Nari narangije guteka, ajya ku meza, arangije ajya kuryama. Ariko namubwiye ko hari abantu baje kumushaka boherejwe na Kayibanda ngo bamuzanire. Yagiye kuryama ariko ntibyatinze abantu bongera gutangira kuza bavuga ko bashaka kuvugana nawe. Kubera ko yari yatashye atinze ntiyashaka kuvuga. Ariko umuntu wa gatatu waje yari umusirikare, arahatiriza avuga ko Perezida Kayibanda ashaka kumubona. Yagiyeyo turamutegereza, ariko yagarutse yihuta aje gushaka imfunguzo ze zo muri Eta Majoro, aragenda ntiyagaruka. Ahubwo muri iryo joro umunyezamu yaje kutubwira ko ahari abasirikare barimo binjira mu rugo, avuga ko atazi icyabaye. Mu kanya nababwiraga ko hari intumwa zoherejwe na Perezida Kayibanda gushaka Habyarimana, zimwe zikajya i Kanombe izindi zikajya mu Kiyovu. Reka duhere kuri Colonel Atanaje Gashake wari kapitene icyo gihe muri 73, akaba yarayoboraga Escadron de Reconnaissance. Colonel Gashake, murakaza neza ku ijwi ry'Amerika. Merci. Muri iryo joro ni iki mwibuka cy'iryo joro ryahinduye ubutegetsi mu Rwanda? Muri iryo joro njyewe nari kapitene de semaine, hanyuma mu 21 ntibari kuri secrétaire général à la présidence, aza gutelefona ambazaho ministre de la défense ari General Habyarimana, mubwira ko ntahazi. Yugura imubwira ko wagomye kumenya aho ari l'officier de permanence. L'officier de permanence yari Major de Bitura Asomara. Hanyuma quelques heures plus tard, vers 23 heures, aza kongera gutelefona avuga ko yohereje abantu babiri nkajya kubereka kwa Habyarimana i Kanombe. Icyo gihe nari maze no kuryama, ndabyuka ndambara, ngeze ku muryango usanga imodoka irahari irategereje. Njyamo, harimo shoferi na convoyeur. Ngiye kwicara iruhande rwa convoyeur, ngiye kwicara inyuma nako convoyeur avuyemo, aticara hano nicara imbere iruhande rw'umushoferi, convoyeur ari inyuma yanjye. Turazamuka ko nahuye muri quartier ni plutôt munyure kuri corps de garde, ngira officier de garde ko ntagira ikiba amyashakira, baranyemerera inyura kuri corps de garde, mbwira officier de garde ngiye gushaka Habyarimana i Kanombe. Turagenda tugeze imbere ya école supérieure militaire, ndababaza nti kuki mushakira Habyarimana i Kanombe kandi mwavuze ko mutazi aho ari? Ntibagira icyo basubiza. Ni noneho reka tuba tunyuriwe hano mu Kiyovu ntikigomba tujya i Kanombe. Baranyemerera, imodoka yabo baranyemerera, tujyayo. Tugezeyo dusanga Habyarimana imodoka irahari. Noneho tubaza ntoza imvamo nako yewe imbaza umukozi wari aho ngaho umushumba, nimba umuzamu nimba ari iki simbizi, atarahari, atari ko yaryamye. Noneho ntimubyutse perezida ngo aramushaka, akomeza kuvuga ati kwesisa ati yaryamye. Noneho igihe tukivuga rero Habyarimana abaraje, mbona ari ku muryango na peignoir ku muryango, yari muri peignoir. Noneho igihe ntaramubwira bavuye aho ngaho, abari mu modoka basigaye mu modoka bahageze bati perezida gushaka d'urgence. Ubwo we yaravuze ati kigiye kwitegura naje, nta kindi bamubwiye, ntacyo bamubwiye. Noneho basubiza mu modoka, turagenda dusubira kuri corps de garde, kubwira officier de garde ko ngarutse. Barajyana bangeza mu rugo. Hanyuma ubwo dutandukana n'utyo, njya kuryama,
ninjira mu buriri Habyarimana general major telefone lui-même ati zamuka nta n'ikindi yambwira ati zamuka ndazamuka ngeze kuri Kozogarde ngeze imbere ya etamajor umpura nawe avuye kuri Kozogarde tujyana mu biro tugeze mu biro ati imfunguzo z'ibiro bya magasin d'arme ati zaba nizihe ndazimwereka ati rero bati shyira votre unité en alerte ndagenda nshyira en alerte hagati aho ngaho byabaye noneho ikibazo kuba en alerte ati akurikira le plan de défense de la vie le plan de défense de la vie ni ibintu biba prévu tout le temps kuko ntabwo bazi igihe uko bigomba kugenda ariko ni prevision zibaho mu isi yose ntuza buri unité yari ifite ntuza son secteur noneho nshyira abasirikare banjye muri secteur yanjye nta kindi inziho ibi mu lendemain ndumva rero camarade de la révolution basinye contre basinye communiqué voilà. Murakoze cyane rwose kutubwira uko byagenze muri iryo joro. Hari akabazo kamwe nibaza, uvuye kuri etat major cyangwa se reka mve kuri 5 juillet aho Kayibanda yari atuye ukagera aho Habyarimana yari atuye mu Kiyovu, ko atari kure, kuki batari bamanutse n'amaguru ngo bajye kumurebayo? Ikindi kibazo nibaza, mwavuze yuko mwasanze yambaye peignoir, yaryamye ndetse yakabyuka. Ntabwo twasanze yambaye peignoir uyandikineza, ntabwo twasanze yambaye peignoir, yasohotse yambaye peignoir. Ivana yari aryamye arabyuka, ndetse ntiyashakaga no kubyuka. Sirakubisha niba yaryamye, ariko tukibisha kife nuko namubonye yambaye peignoir. Ubwo nibyo dufata. Naho nari ngiye kubariza ikibazo muri makeya, iyo muri iryo joro Kayibanda datumaho Habyarimana n'iriya kudeta ntabwo yari kuba. Urumva ngendeye uko inite yanyu mwakomandaga icyo gihe ni iyihe? Escadron de reconnaissance. Okay, escadron de reconnaissance pour défendre la ville. Ubwo se aho mwafashe muri iryo joro ni hehe? Ni Radio Rwanda, ni Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, ni banki, kugira ngo abantu babyumve neza? Radio Rwanda, la Banque nationale, et le ministère et les points inzira ziva muri Kigali zinjira muri Kigali. Nta ngabo zoherejwe kurinda kwa Perezida wa Repubulika muri iryo joro? Ndavuga kwa Perezida Kayibanda. Batanga amategeko, sinari mpari bambwiye yanjye, ndagenda, andi ntabwo nagiye kureba, bagomba kuba bagiyeyo, ariko ntabwo nzabona ngo ni kanaka. Abantu hari amakuru yakunze kuvugwa, yakunze kwandikwa, ubu rwose ibintu bishyize ku murongo. Mbere bavugaga yuko abantu yuko mwoherejwe gushaka Habyarimana i Kanombe, ariko ubu ngubu birumvikanye yuko ahubwo mwamusanze mu Kiyovu, yuko atari i Kanombe. No, bagejeje i Kanombe. Ariko ngiye mbabaza kuki bakongo i Kanombe tutabanje aho ngaho. Banyemera ko tujyayo tumusangayo. Njyewe i Kanombe sinagiyeyo kubera ko ariko muri boro duhakibira ya eri ntibakure ihari kujya kumushaka i Kanombe. Mbese uko Habyarimana mwamubonye muri uwo mugoroba ari we mumubwira ubutumwa bwa Perezida Kayibanda, nuko mwamubonye muri etat major ababwira ati ni mushyire mu bikorwa gahunda yo kurengera ubusugire bw'umujyi, icyo gihe mwigeze mubona ari umuntu wari ufite ubwoba cyangwa se wakoraga ibintu yari yiteguye kare?
yewe sinakubeshya bamubwira ko agomba kwitaba Kayibanda nabonaga ari umuntu umeze nk'abandi unyurwa mu kwitaba umutware we ariko nyine avuga ati mutegure noza plazanyo de la ville umuntu abonaga aragite ari adongo ari kumusenga ase tuye ari nk'umuntu ushaka kudefanda. Hari hashize iminsi mu Rwanda havugwa umwuka utari mwiza ndetse abasirikari bato bari bamaze iminsi bo basa naho batakambira General Major Habyarimana ngo hari na tracte yanditswe yitwaga SOS mon General ngo dutabare General. Iyo tracte mwarayumvise mwako yabayeho uko abantu bamubwiraga bati dutabare ubutegetsi buhinduke ko ntacyo ukora. Iyo tracte SOS nikizo nyibona n'ubu sindayibona barayivuga ariko n'ubu sindayibona sinzira bayanditse. Wari ofisiye, umuntu w'umufisiye burya aba ari umuntu mukuru, aba ari umuntu ubona kure, aba ari umuntu wize usobanukiwe. Ibintu mwabibonaga mute? Mwabonaga ubutegetsi Kayibanda kigufite cyangwa bwaramucikaga? Ngewe ibyo n'ibyo nakubwira ngo twonaga umucika cyangwa n'uza nuko nyine ibyo bintu byabaye kuri stade ntabari ubyiteguye, ntabuze uko byagenze. Yewe n'ibyakurikiyeho uwo muntu wagiye ngo twumvise kuri mikoro ivuze perezida habuze amagambo yavuze nawe ushobora kuyakorera mu ntuza muri disikuru ye byabaye ntabwo twashobora kubyenterepeta ngo tugiye ngo ubutegetsi bukumucika cyangwa uko. Mwigeze mwumva irengero ry'abantu bafashwe muri 73 mwigeze mubimenya? Oya, aho ngaho nabakubeshye rwose kumenya ko abantu bapfuye twabyumvise nk'uko abantu babyumvise ariko bati bari barapfuye sinakubwira ngo byagenze. Abana bakomoka kuri abo banyapolitiki batazi ko base bapfuye, batazi aho bahambwe, mwebwe mubitekerezaho iki iyo mwumvise ibintu nk'ibyo ngibyo? Nawe urabyumva ufite iwawe niyo yaba yavuye muri prison wamenya ko yapfuye, ukamenya ko yahamba cyangwa aho yahamba cyangwa se bakubwira impamvu ye. Ubwo ibyo byose abantu ubwo igihe cyo kubabaza simbizi bababwira ko abantu bapfuye, bababwiye ko bapfuye, bababwira nabo babashyize simbizi. Ijwi ry'Amerika ryashatse kumenya uko General Major Juvenal Habyarimana yakiriwe na Kayibanda muri iryo joro. Ubwo twashatse undi muntu wabitubwira kubera ko magingo aya amakuru yose yatanzwe na Habyarimana ubwe kandi nta muntu bari kumwe. Mu bana ba Perezida Kayibanda nta numwe washoboye kugira icyo atubwira ku bantu bavugwa ko bari wabo muri uwo mugoroba. Ariko Jean Marie Vianney Nkezabera wari umunyeshuri muri kaminuza mu Bubiligi yari yaje mu biruhuko mu Rwanda. Kuri uwo mugoroba yaherekeje se wari minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi bajyana kwa Perezida Kayibanda. Bwana Nkezabera, kudeta iba wari ufite imyaka ingahe? 22 nari mu mwaka wa mbere wa university. Birumvikana rero yuko Jean Marie Vianney Nkezabera yari umusore mukuru ari mwaka wa mbere wa universite. Muri iryo joro kudeta iba wari he? Wari i Kigali, wari i Butare, wari i Gitarama? Nari i Kigali, nari Kanombe wacu kwa Mompera. None iby'iyo kudeta yarayibaye wabimenye ute? Kudeta iba babivuze kuri radio naho twabyumviye mu gitondo communique yabo. None wowe so ukubyara papa wawe icyo gihe yari afite ubuhe mwanya? Yari minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi na perezida wa MPR muri prefecture de Kigali.
kugira ngo byumvikane neza Jean Marie Vianney Nkizabera nagutumiye kubera yuko mfite amakuru nshaka kukubaza kugira ngo umbwire icyo wumvise. Mfite amakuru ambwira yuko hashize ibyumweru 3 kudeta ibaye, uri muri vacances. Paul yari minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi, perezida mushya Juvenal Habyarimana aramutumiye, uramutwaye mu modoka mugezeyo baganiriye iki? Bari byo baganire ku byabaye muri umugoroba wo kuwa 4 ugera kuwa 5 Nyakanga, babigarutseho ko kuri uwo mugoroba nyine data yagiye kwa perezida Kayibanda nawe, ariko ajyanywe n'ibindi. Yagiye ajyanye na Kanyamahanga Charles na Mwambutsa Wenceslas, uko ari batatu bari bagize biro y'ishyaka muri prefecture ya Kigali. Hari ibibazo bagomba kuvugana na perezida w'ishyaka, perezida Kayibanda nyine, kubera ko hari amakongera azaba kugerekeranye na kongere ya prefecture kuba mu gitondo uriya kuya 5 Nyakanga. Hari ibibazo bagomba kunonosora, donc barabivugana. Birangiye bagiye kugenda, perezida abwira data ngo nasigaraho, abandi baragenda. Hagati aho hari abandi b'abaminisitiri baje, noneho bamaze kuhagera, ariko icyo gihe nta baminisitiri benshi baje, bose barabigitarama na Nzana nawo ku Kibuye. Ariko papa bisobanura bukeye aho agarukiye avuga ati twageze kuko hari amanama ya kongere muri za prefecture zose, abo mu yandi maprefecture bari bagiye iwabo kubera amanama y'amakongere y'ishyaka. Noneho icyo gihe muri iyo nama perezida bereka igipapuro, sinzi uwagiye ngo agisome, baranavuga ngo nta gisoma ngo iki kintu gitukana. Na data wagifashe aragivuga ati ko atari ryo wacyanditse, aragisoma. Icyo bitira SOS mu general yamaze kugisoma, kuko bavuga ko ari we bacyohereje, batereka bamushake. Perezida asaba ko bamushaka, atuma ko bamushaka ngo baramubura. Bigize ikintu no papa nawe atashye, twari dutuye Kanombe. Agera mu rugo, umushoferi yasigara yaratuye Kicukiro, i Remera Kicukiro ku muhanda waho. None ageze mu rugo arambyutsa, turajyana tujya kwa General Habyarimana ataraba perezida kumubwira ko bamushaka. Tugeze ku muryango ntabwo badukinguriye, twari dutahiye. Mwitondero nibwo kudeta yabaye. Mwebwe mwagiye kumushaka i Kanombe kugira ngo tumbwire ko bamushaka, bamukeneye. Ariko mwaba muzi nimba yari i Kanombe cyangwa yari ahandi? Icyo tuzi uko biri nawe yabivuze, ndi mari abwira papa nuko yari yiriwe iwabo ngo ategura ubukwe bwa murumuna we bwagomba kuba mu kwa 8, ngo hagarukiro nibwo yashoboye kujya kwa perezida. Yaba yaragiye yavuye i Kanombe cyangwa yavuyeyo avuye mu Kiyovu? Icyo gihe ntabwo yavuze detaye, ariko se ubundi arasigaye atuye i Kanombe. Waba wibuka niba icyo gihe yaravuze ko yageze kwa Kayibanda? Njyayo ndi kumwe na data, hari n'ubundi yari yamwakiriye mu biro. Yavuze mpati nibyo yari yamubwiye ko papa yabimbwiriye dutaha avuye mu biro byazi. Hari haje nk'iminsi 10 kudeta ibaye, arabimubwira. None ariko ibyo navuze, ibyo mvuga nibyo niyumviye nyine, nawe nanjye turi kumwe, turiwe mu rugo i Kanombe. Avuga nyine ko yahageze, perezida akamwereka icyo gipapuro akambwira ngo niyicare. Mbere yo yinjira yabonye ngo kapiteni Bizimana yinyabije mu miryango ugana muri za koridoro zo mu nzu imbere. Amaperezida aramubwira ngo niyicare, noneho amwereza igipapuro, undi aragisoma. Icyo kidokima sinzi niba urupapuro rumwe cyangwa ebyiri, arangije kuyasoma aramubwira ati urayizi gatoya, turabeshya. Ariho ngo icyo gihe perezida Kayibanda yakomeza kugenda akavugana n'umuntu, akongera agaruka, ngo ntabwo yigeze yicara, akomeza gusirikira muri Saradota, akajya ajya kuvugana n'umuntu. Noneho ngo atangira kugira ubwoba. Rimwe agiye kuvugana n'umuntu, general arasohoka, ajya gufata imodoka ye ngo ageze imbere ya salo, asanga ntariko arakoze mu mifuka, ngo agira ngo agiye gukora muri revolver ngo amurase. Aratubwira ariko anongera ati nyuma naje kwibuka ko ntariko n'ubundi akunda kuba afite ukuboko mu mufuka w'ikoti rye. Ariko nta wamurashe? Icyo gihe ntabyo yavuze rwose, nari mpibereye, nta sasu byabibereye. Bavuze byinshi nyuma, byarananangaje, batangiye kubivuga ko nabyiyumviye n'amatwi yanjye ari ubyivugira. Uriya navuganye na Colonel Serubuga, nawe wahise ajya muri etat major, aravuga ngo
ngo generali yamubwiye yuko ngo bamurashishije agapistole gatoya, ariko wowe wivuganiye na wumvise ibyo perezida yavuze yuko ntawamurashe. ariko nabyiyumviye rwose n'amatwi yanjye, kandi hari abamuteze ushaka gutega umuzinda ntabwo wabigira gutya. N'abasirikare icyo gihe bateguye ikintu nk'icyo, ni ukuvuga ko n'abasirikare bamwe babaga ku muryango wo kwinjira wagomba kuba wabateguye kugira ngo bamubuze gusohoka. Nta byigeze biba rwose, suiva nkurikije ibyo yatubwiye icyo gihe, kandi simbunikiye yari kutubeshyira. Urumva uko kudete yavuzwe, bavuga ngo bari bagiye guta u Rwanda mu rwobo, kuduta mu rwobo, nicyo cyakomeje kuvuga gusa, ariko igihamya nta cyarigera bagomba gutangira kubishaka gusobanura. Ibyo rero babongeyemo gutyo. Nibuka perezida Habyarimana atubwiye, yabwiraga papa baganira, nuko yavuze ngo abantu ngo abateguye ibyo bagira ngo bamuteranye na perezida, amwirukane amukureho, ariko ngo na nyuma ngo nawe bari kugeraho bakamukora kudeta bakamugezayo. awe yakongeyeho. Ikindi gishobora kongera ni uko nyuma nkuye Nyamame Varite yari majoro icyo gihe tubiganira, ambwira ko ubwo papa yavuye kwa perezida araza agiye iwacu i Kanombe, aramfata tujya kwa general Habyarimana. Nyamame ambwira ko bari muri position deja, ko yatubonye tugenda tunagaruka. Noneho njye nkaba nibaza, kuva umujyi Kigali ugera i Kanombe iwacu nta gice cy'isaha gihari, baje direct. None se hagati aho Habyarimana yari yabonetse, bavugana na perezida, abona igihe cyo kujya gukora muri leta y'amajoro n'abantu bari muri position muri icyo gice cy'isaha deja. Ni ukuvuga ko bishobora kuba byanateguwe mbere yabyo, simbizi. Majoro Nyamama bimbwira, naho se nibyiba icyo kintu ndakibajijeho, ntabwo nagitinzeho, ariko nakibajijeho kubona ko papa avuye muri residence presidentielle ariya kuri plateau aje direct i Kanombe. Undi hagati aho babonye general Habyarimana, baravugiye kuvugana, asubiye muri leta y'amajoro gutegura ibyo bintu bidakorwa mu minota 5, ariko antrota ngo bari muri position. Nyamama ambwira ko yatubonye tugenda, akadatubona tugaruka. ubwo hari sangahe? Bahageze iwacu harya kuri Kanombe. ubwo hari nka sangahe? Amasaha sinyibuka, ariko bwari bwije kampe. Kwa kiranza ayo masaha uko ari kose, papa yavuye muri nama aza direct, ahandi yanyuze. Umushoferi yamusigaga ku muhanda, yaratuye munsi y'umuhanda hagati ya Kicukiro na Remera. Donc niba hari abantu bari muri position, hari ibintu byari byateguwe na mbere nabwo. Uratekereza ko urwo rupapuro rwa SOS mu generali yatarumwereka, yenda atari kugira igitekerezo cyo gukora iyo kudeta? Nogeye uko yabivuze nicyo, kubera ko yari yagize ubwoba, yabonye ko kuko hari abantu babaga bamubwira ngo nakore kudeta, ati bagomba kuba yagize ubwoba. Nyine uko yabivuze yagize ubwoba ari kwa perezida, noneho nawe ahava ajya afata decision. Jean Murigane Nkizabera, ntabwo nshaka kwifuriza umubyeyi wawe ikintu kibi. Abantu benshi babakomoka mu maperefegitura y'amajyepfo y'igihugu muri iryo joro barafashwe, barafungwa, abandi bafatwa nyuma nabo barafungwa. Papa wawe ntiyafashwe, niyo mpamvu nabanje kwisegura ko atari byo mwifuza. Simwifuriza kuba yarafashwe, ariko uzi impamvu atafashwe mu gihe abafataga abandi? Uyizi kuko n'abandi bose ntabwo bafasha mu maperefegitura yose, bibanze cyane kuri ya Gitarama, aba muri za Kibungo, za Cyangugu, za Ruhengeri, Gisenyi. Abafashwe bari abanyagitarama na Nzanana wo ku Kibuye. Ahari sinibuka niba arya Kapiteni Bizimana yari minisitiri, yari minisitiri wa siporo w'Ibutare. Ntabandi nk'abo mu yandi maperefegitura bafashwe icyo gihe, kandi n'abandi rero hari n'abafashwe nyuma babo nyine b'abanyagitarama ntibafashwe muri iryo joro bose. N'ubu nkibazaho ukuntu bishoboka kuba no mu rubanza rwari batarabitubwiye ngo byibuze n'ababo bashobore kubona imirambo y'ababo.
Washington, ijwi ry'Amerika. Reka twongere dusubire inyuma gato. General Habyarimana avuye kwa Kayibanda akajya mu biro bikuru by'ingabo z'u Rwanda Etat Major, yahise afata icyemezo cyo gufata ubutegetsi. Amakuru yatanzwe n'ubutegetsi icyo gihe nuko yahise ahamagara abasirikare bari hafi akabashinga imirimo. Umwe muri abo ni Colonel Laurent Serubuga. Kugeza mu kwezi kwa gatanu muri 73 yari ashinzwe administration n'abakozi, ariko guhera mu kwezi kwa gatandatu ajya muri Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu, aho yashinzwe gucunga ibikoresho no gucunga umutungo. Reka tumwumve. Yahasanze abantu benshi bicaye ando miserikre kwa ni uko yatubwiye, kuko ntabwo twari tuharizamo n'ibyo yatubwiye, nibyo yewe yambwiye kandi yabisubiriyemo n'abandi tumaze guterana. Noneho ahubwo yasanze Kayibanda ari utari muri abo bari bahari, rero batangira kumukwena nyine. Noneho hanyuma umwe aramusimbukiye kumufata. niho mvuga danza ni reaction dojido amukubita hasi. Abona ko umugambi ari ukumunetraliza, ariruka abambe arasohoka yihuta. Ongera ubwo avundagurika ageze mu ntuza, niwe wari ufite imbunda Siroma, niho yarasaga. Nibyo njyewe nibyo Perezida Habyarimana yambwiye kandi yabibwiye n'abandi ba kamarade. None muvuga yuko saa yine mu masaha yine ariho yabahamagaye ageze muri Etat Major. Mwebwe mugeze muri Etat Major mwagiye n'amaguru mu musangayo. Mugeze muri Etat Major mwasanze Perezida Habyarimana yiteguye, ari ntuzi iyo coup d'etat yarangije kuyitegura cyangwa mwarice murayitegurana? Nageze muri Etat Major musanga ninjira muri secretariat, sinzi bari warigeze uhagera muri secretariat, niho bambwiraga bati dusigire pistole yawe. Mbabwira nti ntayo nazanye. Noneho bati komeza ari mu biro. Na hantu rero nari nsanzwe nkorera baza ngomeza mu biro. Ndakomanga aramfungurira. Donc en fait icyo mwita ngo mwese ngo yari yayiteguye cyangwa ira pris la décision umuma yuko bari yarasanze abantu basa naho bari bamuteze akabacika. Nayo yajyaga gukora iki kindi. C'est la décision qui est devenue le coup d'État. La décision à laquelle nous sommes associés. Ils nous ont associés en fait les officiers supérieurs. Oya, icyo nashaka kumva nk'ubwo ngubwo hageze rakubwiye ati ndarusimbutse, none nagira ngo dufate no responsabilité, dufate igihugu. No, yarambwiye ati j'ai pris la décision. Nanditse ko nari narageze muri Ministère de la Défense, mvuye muri Etat Major. Donc arambwira ati subira mu biro byawe. None hatukora iki n'iki. Hari bamwe nk'abari bashinzwe bataillon de reconnaissance abwiye ati mugende muhagarare hariya, mujye kuri radio, mujye kwa Kayibanda mufate za ministeri zinizi. Nkamwe icyo babashinze muri umugoroba niki? Donc yambwiye ati subira mu biro byawe bya G1. Biro donc Etat Major niyo organize ku buryo buri muntu wese aba afite icyo ashinzwe. Ari nabwo yambwiraga ati umenye ni dorénavant ninjye wabikoraga. None nari nashyize abasirikari hariya rentrée de l'État Major, usanzeho babapeyemo bari hamwe na officier d'ordonnance wanjye. Ati niwe ugiye kubaorganiza. Noneho rero ati donc vous allez diriger mu gihe ndi muri ibi by'intuza bya vurugu, ura contrôler le centre de transmission. Aho rero niho benshi batamumva. Centre de transmission ni hanyura amabwiriza yose, amategeko yose ya Etat Major avec les unités de l'intérieur. Ati uyikontrole uorganize na service uko zari zihari, uko bari do service bari basanzwe babadesigner
donc nta message yagombaga guhita ntayibonye cyangwa ngo habe ordre igenda general atayibonye. Les unités de message zohereje n'igihe bagomba kuzinyuzaho kugira ngo nere kumwa encombra avec utuntu twa detail etc. Noneho niho yambwiraga ati shaka umuntu w'i Kanombe wo kugira ngo asane tumuhe ordre yo gusona alerte. Niho yambwiraga ati nshakira pilote d'hélicoptère expérimenté kugira ngo ajye kushaka Kanyarengwe ku Nyundo n'ibindi. Ubwo byagiye bikurikirana shaka ufa ko yibutse ikintu akambwira cyangwa njyewe nagira nkamubwira. Byumvikane yuko nk'uko yabwiraga ati mu gihe mwohereza ujya gushaka Kanyarengwe, muri make Kanyarengwe nta nubwo arazi ko kudeta yabaye. Habyarimana yakoze kudeta abwira abantu ati muze dufatanye. Ariko erega bamwe baravuga ngo yateguwe ngo il a pris la décision. Noneho il a associé les officiers supérieurs. Hanyuma abandi les autres commandants d'unité abaha ibyo batashe bagomba gukora. Rwanda, abanyarwandakazi, nimutege amatwi mwese iri jambo rikomeye mugiye kubwirwa n'ingabo z'igihugu zakirwaniye bitari rimwe zikagikiza umwanzi uko mubizi mwese, none kikaba cyari gitekanye mu mahoro. Nta n'umwe uyoboye ko kuva mu minsi ishize abantu bamwe na bamwe badakunda u Rwanda batangiye guhungabanya ayo mahoro, bashaka guca u Rwanda mo kabiri, bamwe ngo ni abahariya abandi ngo ni abahariya. U Rwanda rutangira kudindira bitewe n'uko bamwe badashaka ko u Rwanda rukomeza gutekama mu mahoro no mu bumwe. Uwari wanatorewe guca akarengane mu Rwanda ariwe Gregory Kayibanda, tukibishimira, yaguye mu nzara z'abatifuza amahoro y'igihugu, aribo badashaka kumva ko abanyarwanda bose ari abavandimwe, ko u Rwanda rudashobora kubaho muticiyemo uduce nk'uko bamwe bashatse kubigeraho, bitwaza ngo baragira inama umukuru w'igihugu bakamugira imfungwa yabo, bamutegeka ibyo akora byose niyo byaba binyuranyije n'ukuri n'urukundo abanyarwanda bose bagomba kugirana. Uwo mwuka mubi wazanywe n'abadakunda u Rwanda wari ugiye kurenza urugero. Muri iri joro u Rwanda rwari rugiye kugwa mu byago rutari ruteze kuzavamo. Abo bihaye kugira umukuru w'igihugu inama bari batumye aroha igihugu cyacu. Mwese muzabimenya neza mu minsi iri imbere. Ingabo z'igihugu zarumviye, zarihanganye bihagije, ariko ntizishobora kubona igihugu cyacu gipfa biteye isoni, kandi zarakirwanyeho ubudahwema. Ingabo z'igihugu zigizwe n'abana b'u Rwanda rwose ntizishobora kwemera ko igihugu cyacu kicagagurwa nk'aho kitagira ba nyiracyo. Ntizishobora kwihanganira ko umunyarwanda yakwanga undi kubera ko batava hamwe. Iyo mipaka bamwe bashaka gushinga ntituyishaka, ntawe tuzabyemerera n'umwe. Aho yava hose u Rwanda ni rumwe kandi rugomba gukomeza kuba rumwe. Kubera ibyo byose tumaze kubabwira, banyarwanda, abanyarwandakazi, ingabo z'igihugu ziyobowe na nyakubahwa General Habyarimana zemeje ibintu bikomeye bikurikira. Icya mbere, amatiku ya politiki arahagaritswe mu Rwanda hose. Umuturage wese ukunda amahoro niyikorera imirimo ye, yime amatwi ushaka kumushyiramo ayo matiku kugira ngo amuteze ibyago. Icya kabiri, guverinoma yariho nubwo ntacyo yari igikora irahagaritswe. Ba secrétaire general bashinzwe gukomeza administration mu mahoro batareba ngo uyu ni uwa hariya na hariya. Icya gatatu, hashinzwe komite igenewe kugarura amahoro n'ubumwe mu gihugu. Iyo komite niyo izakora imirimo ya leta kugeza igihe amahoro azatengamara mu gihugu, kikongera kwihitiramo abategetsi badashaka kugitatanya. Iyo komite yitwa Komite pour la paix et l'unité nationale. Icya kane, ubutegetsi bwa za prefectura bushinzwe abakuru b'ingabo z'igihugu
bari basanzwe muri ayo maperefegitura. Ba burugumesitire ba za komine bazakomeza imirimo yabo yo kuzamura abaturage. Icya gatanu, inzego za pariti zirasheshwe. Icya gatandatu, inteko ishinga amategeko irasheshwe. Icya karindwi, komite pour la paix et l'unité nationale irashaka amahoro, ntiyifuza ko hagira igitonyanga cy'amaraso cyameneka. Icya munani, abanyamahanga bakomeze mu mahoro gukurikiza amategeko. Icya cyenda, amasezerano u Rwanda rwagiranye n'ibindi bihugu na ONU cyangwa se n'indi miryango azakurikizwa. Iyi komunike itanzwe na ba ofisiye superieur bagize ubutegetsi bwa Garde Nationale: General Major Habyarimana, Lieutenant Colonel Kanyarengwe, Major Sekarije, Major Benda, Major Ruhashya, Major Gahimano, Major Munyandekwe, Major Serubuga, Major Buregeya, Major Ntibitura, Major Simba. Harakabaho Repubulika y'u Rwanda n'Abanyarwanda bose. Amahoro nagwire mu Rwanda hose. nguko uko abanyarwanda babwiwe ko ubutegetsi buhindutse mu gihugu. Umwe mu bagize komite y'ubumwe n'amahoro, Colonel Aloyse Simba, ari kumwe natwe. Mu mwaka w'1973 yari komanda w'ikigo cya gisirikare iki Kanombe. Avuga ko nta mugambi wari uhari wo guhirika ubutegetsi, ko ahubwo General Habyarimana yabufashe akabasaba kuza kumushyigikira. Nabonye Habyarimana aduhamagara twese kuvuga ko nawe Perezida Guma atari yiteguye uko yatubwira niwe wenyine ushobora kutubwira uzi iswari, wenda ni nawe wenyine ndahera wamenye iyo iswari, kuko abandi bayimenye wari uhari. Kayibanda yarapfuye, nako nawe Habyarimana yarapfuye, niwe wenyine wazi iyo iswari yabo, kuko Habyarimana twese yaraduhamagaye. Niba barabonye abenshi baranditse ukuntu bagiye bahamagarwa, nanjye narahamagawe n'abandi bose. Ubwo muri roje wita major dogo nta muntu na preparation yahabaye, uko iyi haba byara abandi gukora inama, ariko abandi bose barakubwiye ko yahamagaye yatumyuse gasa ngo adushake ikomburi roje wita major Rubanda. Nabibonye ndayerewe byanditse ko bamuhamagaye, nanjye nuko barampamagaye. Wenda we yagiye atubwira ko yagiye kwa Perezida Kayibanda, bamuhamagaye bari bamushaka. Ababivuga bose bavuga ibyo yababwiye, nubwo ntabwo wavuga ngo byarateguwe, kuko nawe avuga ko atari yabyiteguye. Hanyuma yaraduhamagaye turagenda, nubwo nta preparation yahabaye, kuko iyi haba ndakeka ko bitagomba kuba daboroma. Iyo mashine ko bitari kuba nko mu ijoro cyangwa kugenda gute, byari kuba gutegurwa nyine abantu bakaza mu nama. Dutambura abantu benshi bari babaye distraction muri za serivisi sivile. Hari abari muri OTPN, abandi baragiye mu byayi, abandi baragiye mu mashuri gukora premiere promotion. Yose nta bantu bari Kigali uretse Habyarimana na Ruhashya. Doziye munayo banyanagi wari Kigali rigenda Serubuga na Gahimano, abandi nabo bari hanze. Bamwe ndumva umwe yari mu Burenge yabaga Butare cyangwa se ibindi, ku buryo ntawe ndumva bayiteguye, kuko ahubwo nyine yenda avuga ati byatumye bibana ko n'abo bantu bose bari baragiye. Ubwo rero ntabwo yateguwe. Hari ibibazo abanyagitarama bigeze kwibaza, babyibaza Protare, kuko basanze baribeshe. Yewe nakubwira ko mo ansya, kandi nanjye naje muri ko ofisiye. Navuga ko bagita umunyenduga, nubwo bashari mu rukiko bavuga ko ndi umwe mu banyenduga, undi wari umunyenduga yari Munyandekwe baramuhamagaye ntiyaboneka. Muri icyo zose baje gushyiramo abanyenduga nyuma, kuko bari bafite formation sur ubusirikare, bavuga ko ubusirikare atari ngo nta kazi karimo, nta bwenge bubamo, ahubwo ubwenge bazajya muri za universite
bakazategeka. Hari abo twaganiriye barambwira ngo nigende mu busirikare nta kazi karimo bwa bwenge, abandi bageze interere ariko ko komanse abaganda nabo bageze rame mushoze aho koze rame merere Uganda baganda n'abanyabwenge cyane ni n'abahanga ariko nta muperezida bigeze babona. Ari akini no muri Ndoru ba Museveni n'aba hano hakurya abanyengure n'uko n'abaganda babateye kandi ariko nibo bize nibo ba universitaire ba médecin ba docteur n'abandi bose n'uko n'igitara abaye secrétaire yo kugira ngo bitegure. Ari baje kwirandira konte bitinze mu bazana abasirikare benshi muri 5e promotion c'était trop tard. Ibyo bazahomba bwira nyine uko ibibazo byari bimeze, uko bigeze gushaka Kayibanda yigeze gushaka guhindura ariko ashaka guhindura nanjye ubwanjye nigeze ambaza ku buryo nanjye nigeze namugira n'inama ariko yigeze kumbaza niba kapiteni Bizimana yaba shebutamajoro, mubwira ko bidashoboka nta kapiteni waba shebutamajoro hari ba koloneli na ba majoro nyine. Amfete aho ngaho niho rero bakoze noneho rero kugira ngo bajya gushaka solution kugira ngo uwo mugapiteni ashobore gutegeka nibo birukanye abantu babirukanye babohereje gukora mu gihe cy'ivide kugira ngo nyine hasigara abantu bafite bari ku mwanya ungana n'uwo kapiteni warashobora gutegeka ashobora kuba ariho abantu bari basigaye ku Kigali pratikoma ni yewe rero komo bangonzeraga komo umunyenduga yenda bumva ko bashobora kundonda. Hanyuma Ruhashya yari umututsi nta kibazo nawe yari ateye yari kimwe nanjye bakabona ko Habyarimana atakora kudeta wenyine nicyo cyatumye bajyana abandi. Ubwo ni uko situation yari imeze. Washington, ijwi ry'Amerika. nk'uko mwabyumvise mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'abakoze kudeta, ntacyo bigeze bavuga kuri perezida Kayibanda. Ijwi ry'Amerika ryashoboye kumenya ko yasabwe kwemera ko avuye ku butegetsi kandi agashyigikira abamukuyeho, arabyanga. Icyo abanyarwanda bamwe bamenye ni uko yaje koherezwa i Rwerere mu prefegitura ya Ruhengeri kugira ngo akomeze abitekerezeho, yanga kuva ku izima. Colonel Laurent Serubuga arabitubwira. Uwoherejwe gutanga ubwo butumwa ni Kapitene Leonidas Rusatira, yari umukuru w'ibiro bya minisitiri w'ingabo icyo gihe yari General Juvenal Habyarimana. Leonidas Rusatira ubu ni general uri mu zabukuru. Colonel Laurent Serubuga aratubwira ubutumwa Rusatira yashyiriye perezida Kayibanda mu gitondo cy'uwa 5 Nyakanga. Awiteri bamwohereje kujya kubwira Kayibanda ko ingabo z'igihugu ziyemeje guhagarika imidugararo. Uwo ni General Rusatira batumye icyo gihe komite pour la paix niyo donc yari partage entre kumukuraho no kumubwira akirotira, noneho bakamuha les avantages d'ancien président. Ubwo noneho abyanze nyine niho n'abari bavuga bati yakoreye igihugu cyane, ntabwo twamwigizayo abaturage bazagera ngo mu butegetsi dushaka. Bageze aho baravuga bati n'ubundi niko icyo twavugaga ni uko bamwoheje akareka imidugararo igakorera mu gihugu, noneho baravuga bati ni ukumukuraho. Niwe batumye. Mu gitabo cyanjye mvuga intumwa. Nawe ibyo ngibyo ari mu gitabo cye. General Rusatira nawe aravuga ati bantumye kumubwira yuko yavuyeho, hanyuma nyuma ya saa sita nanone mwongeye kumubwira ngo nasubireyo kumubwira ko agomba kugirwa. Ibyo ntabwo mbizi. Urumva ko hari za message za perezida yatangaga, twarateranaga tukamubwira tuti ifodere ko hakorwa iki, akaba ari we executor. Ni ukuvuga yuko mwakoze inama mwemeza yuko Kayibanda agomba kujyanwa i Rwerere. Hakozwe inama yavuze iti nta kundi twabigenza, ibyiza no kumushyira areze
akabitekereza none ukazajya umwoherezaho intumwa zimwibutsa iriya proposition ntacyo bitwaye nayemera nyuma n'iki ibyo kumuha dezavantage ni icyemezo tuzafata. hanyuma se ko ibyo bitaje gushyirwa mu bikorwa, ko yaje kuvanwa irwerere nyine ajyanwa iwe akanacibwa urubanza, ibyo ngibyo byari byavuyeho, ntabwo mwari mugishaka kumuha icyo cyubahiro? nkubwira ko za proposition zose yazanze, ariko mwamuhereje irwerere ajyayo, none se ageze irwerere izo ntumwa mwazimutumyeho? zagiye zijyayo. Perezida Habyarimana niwe watubwiraga ati namwohereje ankora indi ntumwa, yagumye kubyanga. Kayibanda yanze kuva ku butegetsi kandi yari yarabuvuyeho, ubwo se yari kubyanga gute? yari kubugarukaho ku ngufu? we kugira ngo arokonese l'action salvatrice de forces armées. mwamusabye kwemeza ko habaye kudeta, ko ayemera ko yagombaga kuvaho? oya, ko avuga ati ko igihugu cyari kiri mu midugararo ikomeye, noneho ingabo z'igihugu zifata icyemezo cyo kugira ngo zibihagarike. ibyo ndazishimira ko icyo gikorwa cyazo, noneho ngewe nahisemo kwegura. ariko se ubwo mwumvaga mwebwe mutamusaba ibintu bikomeye ibyo ngibyo wabigusaba wowe wabyemera? umuntu yakubwira ngo ubu nakubwira ati nicyo cyemezo twebwe twasabye ko azakomeza ankontakite kugira ngo nibura dushobore gufata icyemezo definitif, kuko harimo bamwe bo bari kategorike bati nta kindi tugomba kugera ubwo yanze. tuto au départ hari abavuze bati kameme kumukuraho n'ibintu yakoreye abaturage. ibyiza ni uko twebwe twamusaba ubwe akaba ari uvuga ati je me retire, je salue l'action des forces armées. abitera ishoti. igice cya mbere cy'iki kiganiro ni hano kirangiriye. Ku cyumweru gitaha tuzakomeza twumva uko abo banyapolitiki bafashwe. Mwumvise uko abakoze kudeta basabye Perezida Kayibanda kwemera ko avuye ku butegetsi. muzumva ko n'abaminisitiri basabwe kuyoboka kugira ngo bahabwe imirimo muri leta nshya. muzumva ababyanze bakabifungirwa n'ubuhamya bw'abana babakomokaho. mbashimire kuba mukomeje gukurikira Ijwi ry'Amerika.